Eka twongere tubasuhuza abakunzi ba Showbiz Today. Nizere mwese ko mumeze neza. Muri kano kanya tugiye kuganira ku bijyanye na filime mu Rwanda. By'umwihariko ariko tuganira ku maseri matoya mukunze kugenda mubona akorwa gute, ese yungukira gute aba yakora, n'iki cyakorwa kugira ngo birusheho kugirira akamaro abanyarwanda n'abakina filime by'umwihariko. Nibyo tugiye kuganira muri kano kanya. Muri kano kanya ndi kumwe n'umusore witwa Emmanuel, tugiye kuganira ku bijyanye na sinema nabo bitegura gushyira hanze uduseri duto duto bisema amashengi. Nibyo tugiye kuganiraho mu kanya. Nizere ko nawe niba ukunda filime, ukunda aya maseri mato mato akunze guca ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ku mateleviziyo, watubwira impamvu uyakunda, ukunda yahe, uyakundira iki, n'iki ubona bagakwiye gukina cyarushaho gutuma ubikunda kurushaho? Reka mu kanya tujye ku kiganiro ku buryo burambuye. I'm going to go to the house. VH makuru yawe amakuru ni meze neza yawe Teebah nayimenye mu minsi yashizemo solo duce aragace nabonye mwakishyize hanze kuri internet muvuga ibijyanye na Josiane, naho byatumye bamenye cyane. Namwe muri gutegura gushyira hanze uduce twa sinema? Nibyo, mu minsi ishize twakoze agace kavuga kuri Mise neza Josiane, urebye ko harimo gushishikariza abantu kumutora cyangwa se kudasinzira, ariko tubikora mu buryo bwacu bw'ubuhanzi. Tubikora inkuru y'umuntu wasinziriye akarota Mise neza yatsinzwe, hanyuma agakanguka yikanga, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma rero muri iyi minsi nyine dufite gahunda, turimo gutegura filime ngufi yitwa Mama Shenge, izaba ari buri gace kadakurikirana n'akandi terike, ariko nyine byose ari inkuru zivuga ku buzima bwa buri munsi. Ya reka wenda tubanze turebe agace mwari mwakoze ubushize kuri Josiane, agace gato cyane, ubundi tuze gukomeza mu kanya gato kari imbere. Uwo ninde bahamagara? Reka mbanze nzanyine nitabona umuntu, reka mbanze nkurye. Mbanze ashyireho mbanze nkurye. Sige uri. Uwo ni njyewe. Aha. Ya ninde bahamagara? Arashangira. Arani. Halo? Ni nagiye kwa Shenge ajya hino. Mu minsi? Josiane. Murakoze. Buki. Murakoze. Murakoze. Ni isi yahindukije. Ntabwo ibyo byakunda. Ntabwo ibyo byakunda. Ubusanzwe dukora ni filime ndende, tugakora filime dokumentere, hari naho dukora wenda imiziki n'indirimbo bisanzwe, ariko nyine iriya nayo ni jare, ni ubwoko bw'amafilime abaho, iyo bita web series, aho umudamu ufata icyemezo cyo kuvuga ngo nzajya nkina agace gato, karangire nkina kandi, karangire nkina kandi. Mu by'ukuri filime ni ibintu bihenda, iyo urebye ibikoresho abantu bakoresha, ukareba kamera, ukareba sound, ukareba guhemba abakinnyi, amatara n'ibindi bintu byose, usanga nyine ari ibintu bigoye. Kandi nkatwe nk'aba story tellers cyangwa se abantu bashaka kuvuga inkuru zacu nziza z'Abanyarwanda, ntabwo twahagarika. Rero duhitamo uburyo butandukanye dushobora kuvugamo inkuru, kubera ko buri gihe tutakora filime ndende kubera ukuntu bigoye,
kubona abantu bari professionnels bashobora kuza bakavuga. Iyo ugiye gukora filime y'iminota 90 bishobora kugusaba amezi atatu ugasanga abantu bari muri sinema muri iyi minsi bafite ibindi bintu bakora. Rero tukaba ati reka muri uku turi gukomeza twimenyereza, reka dukore filime ngufi. Nko muri Teebah Film Village n'ubu dufite imishinga ya filime ndende tuzakora, ariko nyine dufite n'iyingi abantu bashobora kuza bagakina bakagenda. No kuba nyine tudashobora kwicara tudakora filime kuko nibyo twiyemeje. Ikindi kandi ni irindi soko nyine ryo kuri YouTube cyangwa se n'indi opportunity dufite yo kwiexpressinga dukoresheje YouTube channel kuko irahari kandi ikeneye content. Byasi inyungu zimaze kurangana. Iyo umuntu afashe umwanya yenda njya kwanjya mbona nka papa saba amaze kumenyekana na views ziba ari nyinshi, bivuze ko niba views ari nyinshi kuburisite ziba nyinshi no kwinjiza bikiyongera. Ariko se ku rundi ruhande hari ubundi buryo mushobora kwinjizamo amafaranga byibura atari gushingira gusa kuri views za YouTube na AdFans? Ikibazo wabajije kirimo n'igisubizo ko wabikuze nyine views. Akenshi ubundi ama YouTube channels yinjiriza muri views, ubundi ni nka televiziyo. Ni nk'uko ushobora kuba ufite televiziyo yindi isanzwe hanyuma ikaba ifite abafana benshi, kandi ukabwira abantu wenda ngo bazajye baza bamamazemo. Rero na za YouTube channels nazo zirabikora. Iyo ufite abantu benshi ushobora kugenda ukavugana n'amakampani, hanyuma nyine kampani kazi kamamazamo, ushobora gukora kampeni zitandukanye. Ikindi kandi wenda ni n'uburyo bwo kugaragaza ibyo ukora, nk'uko nyine warebye video ukatumenya. Nabwo ni ubundi buryo bw'uko ushobora gukora ya video duto duto, hanyuma abantu bakamenya ko hari abakeneye serivisi nk'izo ukora bakakugana. Ikindi kandi ni uko hari abandi bantu bashobora gukoresha amakampeni atandukanye, hanyuma wenda baba bakeneye abantu bashobora gukora utuntu nk'utwo tugufi, wenda organizasiyo zitandukanye zikora ibintu bitandukanye zikagukenera ya story ukayikinamo ya muri ya seri nk'uko nyine twakinnye kuri iriya story. Nubwo buryo butandukanye ariko nyine n'ubundi biragoye. Filime itari pasiyo ntabwo wabikora. Hanyuma ubu mwebwe murimo murandika n'ubundi mwibanda ku kiki mwandika? Kuko kenshi abantu bashobora kubona topic kurura yenda nk'aho mwakoze mamashini ni igitabo kizwi abantu basomye benshi bakiri bato, nanjye numva ntaragisomye. Ariko se story noneho mwibanda mukurikiza iki, mushingira ku ki, ku buryo muba muzi neza ko abantu bazabisoma? Mbo nuze seri yacu mamashenge nyine ni inkuru abantu bazakunda bitewe n'ukuntu iteye, kubera ko ahanini yibanda ku bibazo abantu bahura nabyo mu buzima bwa buri munsi. Hari ibintu abantu babaho mu buzima bikaba bitaboroheye ko bashobora kubibona, akaba ari ibibazo uhura nabyo mu buzima. Wataha wenda urimo mu nzu yawe muri salo yawe ukaba uri gutekereza wenda kano bandenganyije cyangwa se byagenze gutya ariko utabivuga. Rero mu by'ukuri twebwe ibyo ni byo twibandaho, kubera ko nanone sinema yacu n'abanyarwanda nta gihugu kigeze ntabwo turi muri entertainment, ntabwo igihugu cyacu kiri kwiyubaka, ntabwo twajya muri za sinema z'imyidagaduro gusa, ahubwo ni na sinema yo kuvuga ngo ese igihugu cyacu kiri hehe, ibibazo dufite ni ibihe, ni gute twahangana nabyo. Rero ibibazo by'imyumvire poverty mindset, abantu batekereza bya gikene bishobora gusubiza igihugu cyacu inyuma, wenda se abantu batajya kwiga cyangwa se abantu biyemera ngo bazi ibintu ariko mu by'ukuri nta kintu bazi, cyangwa se nk'abantu baca ku bandi ku murongo, kandi wenda mu by'ukuri nabo b'imbere bakeneye kugenda. Ibibazo bindi biba mu kazi, ibibazo biba
muri gare ibyo ngibyo twebwe nibyo dukina kugirango na wa muntu wahuye n'ibyo bibazo nabibona wenda abone ko muri sinema hari icyo turi kumubwira urebye nibyo mumaze gukora tungahe abantu batangira kubona mbo tumaze gukora dutanu kugeza ubu ngubu hanyuma nyine ku wa gatanu nuze mama shenyi bundi twashyizeho isaha ni buri wa gatanu saa sita n'izajya isohoka buri ku wa gatanu nyine saa sita tuzakira hanze ngira ngo bagenda batuvumbyeho gakeye duce duce ku byo bakinaho nanwe murebe ngo mu kanya muragenda mutubwira muduhe ibitekerezo mubibona gute ese we wumva bakina ku bijyanye n'iki CV yawe rero narayisomye imeze neza ni ukuri uri umuhanga kandi ni wowe mukozi dushaka muri kampani yacu none akazi kakabonye kaba ni umuvuduko mukuru niko uzi ko utwara imodoka bashobora kukwandika umuvuduko akazi ko ngakeneye kuko witwaye rwose bituma iki kibazo gikurikiraho nacyo gitsindwa none akazi ndakabuze ariko nkurikije uko wicaye rwose igikurikiyeho rwose uragitsinze akazi ndakabonye ariko uhagaze nabi igikurikiyeho nacyo uragitsinzwe n'imyicarire yawe nayo itumye nacyo gitsinzwe ibyo ngibyo bikabya pe murimo muranze utaguse bikabije njye narize nazanye sipe kandi urambwira ngo ni nziza uranze utaguza ngaho imihagarare myicare myicare yanjye n'imihagarare yanjye bihureye n'ibyo nzakora koko yego wow congratulations icyo uragitsinze uravugisha ukuri yes of course mbonye akazi of course hanyuma mungana yenda na hafi mu gusoza mu kanya urabona gute ibijyanye na sinema ibijyanye na aravuga ko ikura nk'isabune bavuga ko ikura nk'isabune ni na cya kibazo kiri popirere abantu bakunda kubaza ngo na sinema nyarwanda buri kimwe itera imbere njyewe igisubizo mfite nko kuri icyo kibazo ubundi ni uko nta kintu sinema nyarwanda ibura ngo itere imbere ahubwo navuga ko nk'aho dukeneye igihe kuko dufite aba filime meka mu Rwanda bagiye bakora amafilime agatwara amawadi rimwe na rimwe ugasanga batazwi mu Rwanda ariko mu by'ukuri wareba filime zabo ukabona ni nziza ikerekanwa mu Bufaransa ikerekanwa muri Amerika n'imigabane itandukanye abantu bakabikunda ariko abanyarwanda bya bindi bavuga ngo nta muhanuzi wemerwa iwabo bagakomeza nyine muri ya mpuvu bavuga ngo yangu filime nyarwanda ni amakinamico ikinamico nabyo ubundi biterwa nyine n'uko umuntu yumviye n'ubwenda nk'ibyo twakwita inyunguramagambo ariko ubundi ikinamico tugendeye ko harimo amagambo gukina imico n'ubundi filime iramutse ibaye ikinamico wanasanga filime nyinshi uretse n'iz'abanyarwanda ari amakinamico ni ukuvuga ngo Nigeria bafite umuco wabo bakina muri filime Amerika bafite umuco wabo bakina muri filime Abahinde bafite umuco wabo bakina muri filime buri gihugu kigira umuco gikina muri filime bivuze rero ngo filime zose kuri njyewe ni amakinamico hari amafilime mu Rwanda tuzi ya hitinze cyane nko kumva y'abajeni ivuga muri ino minsi urayazi yose guhera ku kigerageza cy'ubuzima guhera izageze isohoka nyuma abenshi banavuga ko zigiye ziri ari nka kopiye koreya y'amafilime y'abaratino bashyize mu kinyarwanda hari imyaka navuga hari imyaka myiza kuri sinema nyarwanda ubona n'abantu bose buri wese atahavuga ati ndatwara agafilime ariko guhera mu myaka itatu ine ishize itatu cyangwa indwi ya bintu abantu bari baragezeho kuva hagati ya za 2010 kugera 2014 na 2015 ubona byasubiye inyuma none na production y'amafilime yasohoka ntirabura burundu binagaragarira ugize hariya mu mujyi ku isoko hari abana bazicuruza usanga nizo bafite bacuruza ari za zindi z'icyo gihe bagifite bigaragara ko abantu bakoraga hari basubiye inyuma cyane ntibigaragaza ko n'isoko ryacu ridahari ikibazo cy'ama DVD ntabwo ari ikibazo kiri mu Rwanda gusa ni ku isi hose isoko rya DVD bagenda babyita ngo ni market
Ubwo ni uburyo bwa mbere bushobora gutuma abantu babivamo bagahindura n'amakariyeri, bamwe bagiye batangira ibindi bintu, bamwe bakajya guhinga, abandi bagakora ibindi bintu bitandukanye. Igisubizo ni iki? Ufite icyizere ko tuzongera kugira filime nk'ikigeragezo cy'ubuzima, tugeze kuzongera kugira filime nka harya bazita mutera, zibagiwe hari filime zamenyekanye, nibuka izina ba Denis bakinagamo. Nasuburo yireberera ibintu byose bigendanye n'umuco. Hari itegeko mperuka bari barimo kwigaho rya intellectual property cyangwa se uburenganzira mu by'umutungo kamere. Ntekereza ko nibimara gukunda neza, umuntu akaba afite uburenganzira bwo gucuruza ibintu byiwe, za pirataje zikagabanuka. Iyo ni icyizere kimwe cy'aho bishobora gushoboka biturutse. Ariko kandi hari n'ubundi buryo ihuriro ry'abahanzi n'abandi bantu dukomeza dutekereza ni gute dushobora gusohora ibintu byacu, kuko nyine hari icyo twita distribution channels. Distribution ni ibintu biri very complicated. Imbogamizi duhura nazo hano mu Rwanda n'abandi mu bindi bihugu nabo bahura nazo, nabo bagira ikibazo cya pirataje, nabo bagira ibibazo by'amadevidi, hari abanyuzamo bakajya bakoresha ibyo bita amascreening, gukoresha amafestivali, bakagurisha muri za universities rero yatangiye kujya online we akoze cyangwa se za Netflix, urabona nka za TV nini mu Rwanda ni Netflix. Yaburiya ni uburyo bumwe Wilson yakoze, ndetse ntekereza ko ari byiza nyine ko dukwiye kubuyoboka. Hari n'ubundi buryo rero butandukanye abantu bagomba gutekereza. Ikindi kandi abandi bantu bo mu zindi sekiteri zitandukanye nabo baramutse bajoyininze iyi industry ya sinema, bishobora kuba byiza kuri twebwe abafilimimekazi, ariko no kuri bo. Nk'urugero nka za kaminuza, buriya za kaminuza hari zo hanze, hari uburyo bagira bw'uko nko muri mu masomo bigisha muri porogaramu bagira kuri kaminuza bakerekana filime, ikaba ari nka filime yigisha isomo runaka bakazayerekana. Hari abantu batarabimenya, ariko ibintu yarebye muri filime ntabyibagira. Bishobora kwigisha abanyeshuri kurusha ibitabo byinshi basomye cyangwa ibintu mwarimu yavuze. Rero ntekereza ko filime ishobora kuba imfashanyigisho ndetse mu buryo bukomeye. Rero urumva harimo ubuvugizi n'ubukangurambaga, niyo mpamvu navuze ngo njyewe dukeneye umwanya abantu bakabyumva, n'abantu bakiga bagakora ibintu biri professional, n'abantu bakageraho bakajijuka bakumva yuko niba umuntu yakoze igihangano cyo bagakwiye kugikoresha wakiguze, kuko niba abantu bagikunda iby'ubuntu ubundi ngo ni poverty mindset, kuko umuntu akoresha ibintu by'ubuntu bigeraho bikamujyamo ku buryo adashobora gufata ikintu cy'agaciro, ahubwo buri gihe abategereje bya bindi by'ubuntu. Kandi akenshi n'ikintu cy'ubuntu nta n'ikintu kivanamo. Nibyo rero turi kuganiraho. Ese ubona gute filime nyarwanda? Ese ubona koko utu dufilime duto dutoya bita ama webseries
tugiye gukuraho filime zo mu Rwanda ese bemeranye n'abavuga kuzikura nk'isabune igitekerezo cyawe ibitekerezo byanyu natwe turabikeneye kugira ngo dukomeze kuganira hanyuma tugana ku musozo urabona mwebwe uyu munsi amafaranga mushobora muri kamera mugura za kamera ngo ibikoresho aho mukorera urabona uramutse ugiye kurirangira kuri filime gusa byava cyangwa muhita muvangamo ku mukare compensation za amadocumentaire gukora TV advert yeah twebwe nka film production company yonyine bijya gutandukanamo gato kuko dufite serivisi zitandukanye zirimo ko dushobora gukora filime documentaire ari nazo twibandaho kuko ahanini dufite dukorana n'ama NGO abashaka kugaragaza ibikorwa byabo akenshi aba ari n'ama video report y'ibikorwa bakoze bashaka kugaragariza abaterankunga babo banashaka abandi baterankunga dushobora gukora mu music video ni ibintu byose Teebah Film Village ni full service video production company ya ni cyo ngiye ngibyo dukora ariko no muri fiction cyangwa se izi filime nyine z'ibitekerezo ntekereza ko kuri icyo kibazo ikintu gikeneye ni creativity umuntu akeneye gutekereza nk'ubu ni creativity turi gukora ushobora gukora wenda reka tuvuge ko dusohoye duce icumi dufite iminota itanu itanu urumva ni iminota mirongo itanu kandi buri kamwe iminota mirongo itanu bigendanye n'iki gihe cy'uko abantu bari bizi bafite umwanya mutoya rero niba muhaye iminota itanu yonyine arakareba akarangize ejo azongera areba kandi areba kandi ya yindi minota mirongo itanu ifite imbogamizi y'uko abantu bashobora kubona wenda ari ndende kandi wenda se barashaka kuza kuyigura igihumbi n'uwayigura ni ukuvuga ngo ni nka filime imwe ndende nakuyemo nyinshi hanyuma ntibyantwaye umwanya munini kuko ngiye gushutinga amezi atatu yose ubundi buzima bwahagaze izo ni strategi n'izindi strategi zitandukanye tugenda dukomeza gutekereza nk'uburyo bwo gukorana n'amafestivale uburyo bwo gukorana n'amateleviziyo n'uburyo buri gucuruza onulayini nka biriya bya Netflix nibwo buryo ntekereza abantu dukwiriye gutekereza kuko uramutse ubifashe nka filime nyine byo gukora filime bishobora kugorana ariko nubifata na industry y'amajwi n'amashusho biraza gutangira kuba open mind dutangire gutekereza ibintu bitandukanye ejo wenda umuntu ashobora gutekereza toke noneho njyewe ngiye kujya nkora wenda filime abantu nkore filime mvange n'umuziki abantu bazajya bakina filime bari kuririmba wenda noneho wenda icyakabaye amadiyaloge kizajya kiba indirimbo hanyuma abantu nibaza kubona ari bishyashya wenda bazabireba noneho wenda abihindure wenda ejo akabijyana nko kuri stage ibintu nk'ibyo ntekereza ko nyine ni creative industry ifite ibibazo bitandukanye mu Rwanda nk'uko biri n'ahandi kandi abantu batagomba gutekereza gusa mu kabox ko kuvuga ngo pirataje usanga bavuga mu kibazo n'ipirataje ahubwo niba umuntu azanye ugize imbogamizi ugashaka igisubizo murakoze cyane nawe wakoze kudukurikira uduha ibitekerezo so turasoreza ku kandi gace karimo utwo bazakina so mwazajya mukurikira cano yabo by'umwihariko natwe nibidukunze bakajya bafite tubashyiriraho ariko cano yabo nuri Teebah Film Village kuri YouTube so naho ngaho rero mukomeze mugire ibihe byiza twahoze tuvuga kuri Mary Wilson watangije a Rwandan version ya Netflix nawe tuzaganira ubutaha mukomeze mudukurikiye haba kuri televiziyo ndetse na hano kuri YouTube same touch mwakoze cyane nawe ndagushimiye so urakoze cyane merci beaucoup wakoze kuduha ibitekerezo byawe kuri filime nyarwanda ya nawe mwakoze kudusura bonne chance nizere ko bizagenda neza merci beaucoup ya bizagenda neza abanyarwanda bakomeze bakurikire filime bitabire nk'iyo ya Nelivuze ya Zacu TV bitabire gukunda filime zabo kandi bazigiremo n'amasomo kubera ko buri iyo ureba filime biroroshye gutera imbere kuko haba harimo ubwenge bwinshi merci beaucoup mwakoze cyane ciao bye Murekere ikintu abanza ari mu murongo uri hano
Eriguraza washyizemo filime wadukubye nta n'isoni. Rebe umurongo uri hano ndi natwe turi abantu ntacyo turusha nturusha ubwiza. Ubu wazamaze tutanashashe uburiri bwawe. Buraza turatira inzobe gusa weya.